Ah, je t'aime. Oui, d'accord. Et moi toujours. Aussi, je t'aime. Toujours, aussi, je t'aime. Et moi aussi. Ah. Et moi aussi, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup. Ivuriro Amizero Life Center iri ni rya vuriro rihanga muri indwara zananiranye maze waryisunza gacukubiri no guhora garaguzwa gati n'amagara. Mu ivuriro Amizero Life Center tuvura indwara zitandukanye zirimo indwara zifata igogora, indwara zifata ubuhumekero, izifata imitsi ndetse n'izindi. Twabibutsa kandi ko mu ivuriro Amizero Life Center tubafitiye na serivisi zitandukanye zirimo aromatherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha impumuro, hydrotherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha amazi, physiotherapy ndetse na massage ari byo kugorora ingingo ndetse n'ubujyanama ku mirire. Muri iri vuriro kandi tubafitiye produits zitandukanye nka care solution ku bagabo ndetse na care women ku bagore. Ni mujye kandi muri iri vuriro Amizero Life Center tubafitiye umuti uhangamura amibe nka IB. Ukeneye serivisi zacu ushobora kudusanga mu mujyi wa Kigali rwagati hafi ya gare ya Kimironko umanutse gato ukase iburyo hafi ya kagari ka Nyagatovu, cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0787 2472229. Wanaduhamagara kandi kuri 0725 2712 46. Ivurira Amizero Life Center, igisubizo ku buzima. Genda savura tsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV bari mu bice bitandukanye. Imana ikomeze kubarinda cyane, ikomeze no kubaho umugisha ibyo muri gukora byose. Ari igihe waba uri kureba iki kiganiro utameze neza, twizere Imana ko ibintu ibihindura, ubundi ubuzima bwawe bugahinduka amashimwe. Nitwa Sam Gakire, ndi mu rugendo, ndi kumwe na Jado ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho. Uyu munsi ndagarutse mu rugendo, ariko nkubwira ngo ubuzima bwiza ni bwo bwa mbere umuntu abagomba kwivuza. Ngira ngo hari ivuriro ryiza cyane bita Amizero, Amizero Life Center, riherereye Kimironko hafi ya kagari ka Nyagatovu. Niho hantu honyine bashobora bizewe bavurisha imiti gakondo, hagere mu ndwara zose waba urwaye baragufasha, cyane cyane ko banafite adresse izwi kandi ubuvuzi bwabo bumaze kuba ubukombe hano mu Rwanda. Urugendo rwanjye ndarukomeje, ngira ngo je t'aime David, muramuzi cyane, muramukunda kuri social media, Masegonda nkundi gabo dindi nawe ni inshuti yanjye. Uyu munsi rero tuhisemo kubahuza. David bimeze bite? Ibara ni fresh kwe. Ariko ushaje nk'iniga ko. Ibara je gutoka zamani tu, gutoka zamani tu. Ngira ngo reka dukomeze kwifurizanya kwigendera Vidi Frank Ruko ridashira, akomeze kuruhukira mu mahoro. Ngira ngo numwe mu bantu batweretse David, batumye tumenya David, kandi ngira ngo uyu David ni umunyamakuru bita Vidi Frank yitabye Imana amasegonda. Yego. Yo yari. Yari tahiye mu minsi ishize. Ngira ngo rero David kera yabaye ngo yaramukoreye. Yari umukozi we. Urumva rero Imana ikomeze kandi nawe kukwihanganisha, wabuze umuntu ukomeye niwe watumye tukumenya cyane cyane, ukomeze kwihangana cyane. Masegonda umeze neza? Meze neza ko mbaye nawe buriya. Ndababaye cyane. Frank arambabaje cyane, bingiye ahantu. Wari umuzi? Mama we, mama we yarampamagaye. Twakunda kuvugana. Ihangane. Yo. Yewe pore birantunguye buriya, birantunguye. Yari inshuti yanjye magara cyane, twakoranye ibiganiro bitandukanye kandi bigira umumaro. Nuko Imana ishimwe, ubwo ndakomeye, ndihanganye. Ihangane. Isi niko bigenda, turi mu rugendo, ahubwo buri muntu wese ajya
yitegura kugira ngo azagereyo amahoro meze neza cyane. Davi, umeze neza? Ni fresh. Gukonje. Wapi yerega? Wapi wapi? Kubera ipores umuntu abafata. Ntabwo umuntu akunje kubera madamaje umuntu abafata. Eh. Yitwa Jotemi. Masego imuntu yitwa Jotemi. Biragaragara. Jotemi ni abantu kimasego. Jotemi ni urukundo. Jotemi ndagukunda. Ndagukunda, ndagukunda. Ndagukunda. Si mu gifaransa? Ndagukunda Jotemi. Ngavuga akantu gato kabwire Davi. Kada. Gato ngende bivuga mu kinyarwanda nyina oya en français kaje kujya kujya mu ndi mirenda hangaha byashatse kumpamagara intambara zitandukanye imana yararuguhaye aha je t'aime oui d'accord et moi aussi je t'aime toujours je t'aime et moi aussi je t'aime beaucoup merci beaucoup Ebitoma. Vraiment. Ariko ndi gukora umurimo. Je imyaka yanjye sinyanyisha ngo nabose 57. Ubwo mfite ngo 6 ningahera ni 6. Ubwo nazo 57. Yabose 57. 57. Yego. 57 kabisa. Sinyamisha imyaka yanjye. Sigora mu ruta. Oya ahubwo aranduta. Arakorota. Eh. Ufite umugabo se? Eh? Ese twagwe yabaye. Ariko sigare mu mago nta kibazo gihe. Tatuwa. Sigare mu mago nta. Ufite se? Ayo ufite se, Salomo se yarafite abagore bangahe? Ibyo ko arabikunda. Salomo yarafite abagore igihumbi. Abajya nkunda akajagari ngira amahane. Eh. Oya Yesu aza guturisha uce bugufi kandi mvugisha ukuri ko aho ngoko byumva hakiri kare. Oya Yesu aza guturisha umutima wawe uce bugufi azanturisha kubera gi kubera kubera wowe kuko ngoko nkubwiye je teme urambwiye ngo je teme nubona imo si je teme mifuka Ariko ngo wabaye baby yongo sante wabaye baby Abagore batandatu bari ngo ni babi nago nabyo nago witekano bije kugwa buryo hemeye umugore umwe n'umugabo umwe okay voilà none se abasilamu kubemera ngo ifite urusho umusilamu umva abasilamu barabyemerewe ariko ngifite umuntu wavuga ngo mu myaka ugezemo wowe bya bindi tujya tuvuga ngo abantu bafite ubushyuhe abakecuru baba ariko ibyo ni ibyo ugiye kuzana aho ngaho abaturije mu gakiza Muba mu bakecuru ndagusaba imbabazi ba mu cyo gikundi kiteye gutyo hamaga gufatwa bangayo ubwo bonzi bwasokiye bari kugira uteye nyirangondo yabicurangiye byacanwe nyirangondo ntabwo ari ngiye bicuranze ngo yavuze abakobwa ko rwo yavuze abakecuru urumva kandi icyo kiganu nuba ari umwagikwanye wowe nta umwagikwanye umukecuru ubushyuhe ntabwo byanditse ko byanditseho Nasana ubu igihome kumuka bazima eka tubaze nguyu. Igifite umwe kumuka bazima ari giwa kumutatekereza. Ariko kumugabo ho birumvikana ngo umugabo niyo yagira imyaka ijana. Uko bya biri kose ahantu hose. Seramye mushoze. Oya umugore ngo biba byarasinziriye. Kereka abo bwoko bwanyu. Oya. Ubwoko bwanyu mwe bwo musinzira bufite imyaka 6. Niho mutajya gusenyera ingo zanyu. Biterwa n'igihari, sibyo? Nkanje ngiye ngibyo ntabyo nkigendera byo ngibyo. Kuba ko ndi umukristo ariko niyo mpamvu. Eh. Nuko ndi umukristo. No ndi umukristo she wangita by'Imana. Yego. Imitsi nziyambara ngenye kwita cyangwa izombi. None se ubwo narenga iki narenza iki kuri kugira vuze. Kanyombe yageza kubaza ngo yigeze mu gihe cy'ihumure. Gihe cy'ihumure ntabwo nzi kwiyakira ari yakiriye. Bon ariko wanabyara Sara se yabyaye cyakigiye no mu mihango Sara yarabyaye cyakigiye mu mihango da ariko ayo ushake bw'Imana agenda yunamye ariko marayika aramubwira ati nyamara ugiye kuzabyara umwana w'ubyate bitera umusembo wagumye ngo utaragize umwe binini wabyarwe akugenza kijijwe n'ubundi namaze kuryego narangakiza cyane samu None se ko hari abakore babyara kandi iyo babyaye niwe bitewe nuko Imana yakivivuye ikamuha umutware use nabyaye ngiye nyine byashoka David se ntari
Sara, gusubira hariya kuri mikoro nkabwo tukavuga ijambo ry'Imana tukavugira Imana cyane ahumuriza abantu ariko abantu badukurikiye hageze umuntu ugurira amasegonde igitenge rwose Imana yamuha umugisha yambaye igitenge gicitse noneho yambaye na mukondo wazi ariko barabyumva uko mpamvu akavuga ariko vite kazima nonese ko Sam ubyiwe ndikubwiye wa uyo nukweshya Yesu zashyira nari yakiye muri byose natumwe hano bago ngo yige bankurikirana abanyambara kandi mfite kose narameshe imaze kumesa sote ndebye hanze imyenda ikindi cyongeyeho nagiye no gucuruza nagiye gutanya kwa kuri mpangira zicuruza banyambara iyo nacuruza baranyambara nyambuye baranyambara barangije bashaka guterera ubwo abanyamakuru mu bukumbi bivuga reka mbabari abantu Imana yabari abantu bataranga abanyamakuru nuko nacyo abanyamakuru batankoreye ntacyo musubye abanyamakuru kansa abantu bakajyana twinjira mu mikino wajya wabyihorera yo n'imikino yashyizwe mu Uwiteka kugira ngo ntibamenyane oya n'abantu bamenye Jesus bamenye Yesu Kristo yose gukena nabwo rwose nacyo nyimikinye n'amenyo ubukuntu uvuga Jesus ubu ntago wakubita nk'akantu kaga hip hop ka Jesus yego di kombona yo ilonga nanga kombona yo kombona yo ilonga Kumbu na yo ilunga, kumbu na yo ilunga, nanga. Kumbu na yo ilunga, kumbu na yo ilunga, kumbu na yo ilunga, nanga. Kumbu na yo solisyo, nanga. Kumbu na yo solisyo. Kumbona yo solution nanga kumbona yo solution kumbona yo solution kumbona yo solution nanga izina ryawe gakiza kanje haleluya amen izina ryawe gakiza Izina ryawe gakiza Izina ryawe gakiza Kanje Izina ryawe gakiza Izina ryawe gakiza Izina ryawe gakiza Kanje Kanje ego cyakira kambite bakubitire mu hipa Izina ryawe mahuru Kanje Haleluya Izina ryawe mahuru Izina ryawe mahuru Izina ryawe mahuru Yanje Izina ryawe mahuru Izina ryawe mahuru Izina ryawe mahuru Yanga basego twagiye na Haleluya Amen Kombona solution na Yewe nitwa Mundinga Mundinga twagiye Mundinga wo Hundingawo Wow, thank you so much.
so much. Nta muntu udakunda ingabo nawe uri kureba ikiganiro uje ukunda ingabo kuko amahoro tuba dufite niyo tuzikesha especially tuba tugomba gushimira ingabo z'igihugu cyacu cy'u Rwanda RDF ngira ngo tunashimira aba general cyangwa se abofisiye bakoresha ubundi bajyanye mu kiruhuko kizabukuru kuko barakoze cyane aya mahoro dufite n'ukubera bo baritanze niyo mpamvu tuba tugomba gushimira tugakunda ingabo tugakunda ati nkunda ingabo ngakunda n'abanyamakuru Urakoze cyane tuyirebe tuyibabwire se ngiye rifite andi kazi ngose yibasomere ubo waje yifite ku gapapuro numero yange nyifite ku gapapuro kuko nazo ntayizi mu mutwe yako nyishye gapapuro ni 0 7 1 2 0 7 5 subiremo haleluya 0 7 1 2 0 7 5 kandi kindi cyonje bavuze imiti ya gihanga ivura munda abantu kuno kuribwa munda abantu kuno kurwara inyamaswa ibyo kabikivuga cyane munda babwe bashakiye kwinomera nka bashakira umuti ni ku buntu ngiye mvurira wamara gukiruka zukanyitura okay umufuragiro ubwo bari kumwe nawe okay nta kibazo urakoze cyane nari nkubwiye ngo dusoreze ku mutoma ugiye kubwira amasegonda umutoma duhita dusoza bo vraiment mitoma navuga nuko nishimira mitoma mwakoresha gakero nko kubwira umuntu ati ndagukunda uri mwiza nakupenda sana ufite ubwiza budasanzwe kandi ndi vraiment tuzajyana na heaven tuzajyana no mwishuru rwa heaven
nka data nka mama nka mvandimwe nyawe hari abaje bagira ubujajwa bakakunda abandi rusha bagakunda abandi kururimire ku mutima w'abacire ibyo guca bwo gupfa samu gakire namubona iyo nabonye gakire ndarya nkanwa gakire atere umutwe mwiza n'umwana mwiza kandi gakire umuntu uzamuvuga na Imana izamuvuga nabi na kase kimana kubwiye si sezerano yego ndagukunda cyane abana mu rwego gukunda ubwo wansabira umuntu wo ngingi yambwe ati niwe ufite agacere gaye masagonda karye arashonje cyane kandi masagonda arababaye mwambike nta cyakirimo umwenda mwiza w'umugisha kandi nanye mbonye David ndamwishimiye agende David nguyu nishimye cyane duhuje cyane dukurije ho gushimira dushima bacu dukunda papa bacu wa mudamu ikanombe umwe umwe uzama igitoki ndacyamukuno njye kumusura ejo ndi mama mama Yeshua najye kumusura sinamubonayo birambabaza nagiye ikanombe Imana ishimwe racyakunda nagiye nago nigize nangana ntabona kwanga mu kizi Yesu na goreti yewe na kare taratura mukumbuye wacu Imana ishimwe Sam nanye vraiment yazanye na Frank muhangu wacu namubona kumwe na Frank jidi ariko yatashye heaven tuzamubona tuzinyatumubona heaven najya kumubwira heaven namubwira uzizere Jesus tuzaza gusanga heaven nkomeje umuryango w'isi kabisa nawe kandi turi kumwe no problem I love you Jesus